Akayaga kabisa. Nagutwaye neza. Nagutwaye neza. Rongeraho amafaranga rwose. Twe nagutwaye neza. Ayaya, ndabona mu ikofi ntari munasize mu rugo. Kamwereka rero. Tugende tunyakuza ibyo nahitiraga. Sibyo? Ndaje Ubu sigiye agakasi. Si tugiye guhita dukomeza yanjye guhita njya ku muhima. Ngiye guhita nza njye ku muhima nari. Ndaje. Yego. Ntutinde. Ntabwo ntinda. Ko ndi kubona ari gutindara. Ngiye kumbera nka b'abanyamujyi b'i Kigali. Ndamenya mama hehe. Nta na nimero yasigiye ntaki ngo ndabigenza. Caritas azi ko ndamuha amafaranga ye koko. Ndaritsindira tu ntabwo nzongera gutega moto. Kasike yanjye noneho agize amafaranga agize kasike noneho ubu ndabigenza ute none? Ejo bundi bantwaye kasike barongera bajyanye indi koko ubu nzabivamo. Moto iri mu kazi se? Yego kiriya. Mukomeye cyane. Bashaka gutega se? Tugende nta kibazo. Kimironko angahe? Kimironko uraba bitatu rwose. Cy'amanyarwanda mwa? Ntabwo rwose. Bo ndaguhaga amafaranga 1000. Ntabwo uyafata? Imicyatanu ntari mukorera n'ikindi cyatanu. Ntabwo amafaranga ujya nkaherukira uzi ukuntu ari. Wowe nta kasike ufite? Nta kasike mbonye. Urantwara gute nta kasike ufite? Si ubu ndabigenza. Kanambare ingofero rwose. Ubwo ntibadufata. Polisi ntazirimo ndagenda nzikweta kweta. Akumiro n'ikorosi ya Rwamara ko. Mpuye n'umugenzi rega njyanira kasike cyangwa nawe urabinkora. Numiwe nyivuka. Ni we muntu batuburiye se? Baranuburiye pe. Kigali ni uko mubaye. Iturize ahubwo tugenjeje ubundi bantwaye amafaranga kuri telefone barabajanaga rwose. Uracyabaraga. Tugende turaya tuzikweta. Kasike ufite mwa? Kasike ndayifata iyo tugera hariya imbere. Mbona hacu. Turagenda turabivugana. Mota, winsiga mwana. Winsiga mwana. Mota, uragenda se? Imitima yanjye. Ni wa muntu wajyaniye kasike ndamufasha. Ese uri mu bitima? Ni kasike ni yanjye bose. Kasike? Ni kasike ni yanjye. Reka nayitumije. Uwo yiriho amazina yanjye kanyakwereka. Umugenzi ngwino hano, ngwino hano. Uko abantu basara. Uyu mugenzi naramutwaye anjyanira kasike. Uko abantu basara. N'amafaranga yanjye icyatanu. Nayiku. Yimwesha. Mwese moto. Oya kasike ni yanjye. Mwese mwe fagitire. Oya yiri. Abe mwe fagitire. Ibyo wankoreye narabibonye. Nyine kamwe. Ubu nyivuka da. Ahita nzamuka. Ni yanjye motari. Kasike ni yanjye. Bose yayihinye bose. Mweda nayikuhe da. Yimwesha. Genda. Yimwesha. Bose bakigacha. Urakoze rwose. Nawe nagutwariye ndayakurekera pe. Naguciye hajya itari. Ndayakurekera rwose. Mva yemuka.